Umukobwa wanjye mwiza nk'umuseke uteruye ikimu, mwiza nk'ururabo rwarabutse ku gasozi, kandi mwiza nk'ukwezi kwisesuye mu kirere cy'amahoro. Nkubonye umutima urikubita ugakubita nk'ingoma y'ibyishimo mu birori by'abakundana, amaso yawe anyereka inzira y'ibyishimo kandi kumwenyura kwawe kukanyambura agahinda. Ijwi ryawe rinyura mu matwi nk'indirimbo y'abamarayika, uri agahebuzo k'inkumi, uri akarabo kadasanzwe, uri akanyenyeri kabonesha umutima inzira, uri isaro rirabagirana mu nyanja y'ubwiza. Nakwitegereza ngahaga nkongera agahaga nsubiye kandi nkakwifuza, nkifuza kongera kukureba. Kuko ubwiza bwawe si ubw'amaso gusa, n'ubw'umutima n'ibitekerezo, n'ubw'ubuntu bugutatse ikamba ry'umwamikazi. Nyamara ndi mu rukundo. Ndi mu rukundo bene Imana, ndi mu rukundo bantu banjye, kandi ubanza ndi mu rukundo. Nagende yarababeshye uwababeshye ngo urukundo ni impumyi. Niba guhuma ari uku bavuga nkibonera inyenyeri, niba ibyiza byagusabye sinkareba ukundi, ndanyuzwe iyo unsekeye isi irahonga, ibicu bikabura, hanyuma umwijima ugahunga, hanyuma umutima ugaruye ituze. Kuko nkurebye nk'isegonda numva imbamutima zisohoka zose, ubwo akaganuka nk'imvura y'umuhindura, ururabo rwera mu busitani bw'umutima wanjye, maze anyomora inyota y'urukundo n'umucyo umurikira inzozi zanjye, ni wowe mpamvu intera kunyurwa. Dore ngusanga mu nzozi nakuze intekerezo uraganje, nagusanga mu ndirimbo nkayiririmbiye nyir'ibiremwa ntariko Mana waremye ibyiza. Ayayayayayaya. Aho ngeze hose ndahagusanga, ndebye hirya ndahakurabukwa hose nkabona isura yawe, no mu byo numva numva iryawe, nimugoroba nkwibuka mwenyura, no mu gitondo nkwibuka nezerwa. Uru rukundo rwaje nk'ihwa kurwikura simbibashe, rwinjira mu mutima nk'isasu rukawutera rukawuhindura ingoro y'ibyishimo. Nyamara ndi mu rukundo bene Imana. Nakunze umutima muziranenge wawe, nkunze inkesha inkerabirori ntihinda hino nguhe iyi nganzo, dore nakunze ingendo yabo, ndavuga beza ntawe uguhiga, koko uri mwiza si amagambo, uri mwiza si iby'ubusizi kandi si bimwe byacu ibyo by'abahanzi, uri umutako utatse ubuzima, uri ishema ry'umutima ugukunda kandi umwamikazi w'ibitekerezo by'uwuhora mu ntekerezo. Nihagira umbaza uwo umutima wanjye wahisemo nzavuga nti ni wowe, nihagira umbaza uwo nifuza kubona buri munsi nzavuga nti ni wowe, kandi nihagira umbaza impamvu nseka ndi njyenyine nawe urabyumva, igisubizo ni cya kindi, ni wowe nise akarabo k'umutima, ni wowe nise inyenyeri yanjye, nise umucyo wanjye, koko ni wowe nise ubuzima bwanjye.